Oh yes, not going to kaze udahwema kurekana ibigano bicanga ku National TV show. Aya namakuru ari update. Ari gucanga ku National TV show birumvikane tubi yawe no tukugeza amakuru meza kandi yizewe. Kugira ngo n'umuntu ugukurikirana ibigano ngibi byiza kandi byiza ndetse n'amakuru meza abayizewe no mudacanga na kindi kintu usabwa no gukora subscribe hanga. Nanga kamenyetso ku mutuku handitse subscribe kandi aho rimwe gyonyine ubundi tukayatubana gatano gukandi ibigano byiza ndetse n'amakuru meza abayizewe. Ngutse ko rwose mugena none waba uri mushyashya cyasanzwe gukurikirana ibiganiro byacu ndagusaba gukora subscribe byibuze urabamaze gushyira itafari ryawe angaha na rwose usanzwe gukurikirana ibiganiro byacu kaba turakora subscribe kora subscribe ubundi tukomezanye n'izi update news biri kuvuga kuri rwose Riticko imaze gushya aka kanya mu karere ka Rubavu ibintu rero bikomeje kugenda biri kuvugwa ndetse bigakomeza kugenda biteza impagarare hano hirya ndetse bikemeza ko neza ko hari intambara hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'icya Congo. Ibyo rero niwamaze kubikora ndetse ahantu wanditse subscribe niwamaze kwakanda tayari ubu twagenda neza update news n'amakuru mashya ari tayari. Uyu munsi turi kuri Noeli nawe urabizi ibintu bibaye rero ni ibintu bitangaje cyane ndetse biteye n'ubwoba kuri ubu bari kuvuga ko rwose Riticko itaragera i Rubavu neza gizara kwa gacukiro n'ubu ndakunda kuvugwa impanuka Riticko mu gihe yari kumanuka rwose ijegure n'ibibazo bikomeye cyane ko biri kuvugwa ko ishobora kuba itwitwe ndetse n'igisirikare cya Congo cyane ko byamaze gutangazwa ko bashobora kuba baragize anga mu karere ka Rubavu bakaba baraje babwiye nk'abaturage ko biri kuvugwa ko iyi Riticko ibabonye ndetse n'abagenzi bakaza kubihamya kubera ko biri kuvugwa ko ahantu iyo Riticko rwose igiriye ibi bibazo ko n'ubundi hahagaze abagabo batatu bataje kumenya irengero ryabo mu gihe abagenzi be bari gusohoka muri imodoka kugira ngo n'ubundi bakize ubuzima bwabo. Abo bagabo batatu ntabwo baje kumenya irengero ryabo gusa bari bahagaze bategereje ngo n'ubundi ari ikintu bagiye gukora gikomeye cyane. Ibyo rero bigatuma n'ubundi Perezida Paul Kagame akomeza gushingira avuga ko iki gihugu kiri mu bushotoranyi bukomeye cyane kubera ko Congo nta kundi kuntu bavuga usibye Congo kariyo n'ubundi kuteganya iyi mirwano ko n'ubundi igihugu cy'u Rwanda murabizi umutekano abari wose gusa kuri ubu ngubu nyine ibintu byo bintu biri kuvugwa kuri ubu ngubu nyine n'ubundi gusa ikiza gihari kuri Riticko n'ubwiye nta mugenzi n'umwe wangirikiyemo kubera ko bose bari bamaze gusohoka n'ubundi ihita isha yose irakongoka nanga kwa gacukiro niho bibereye. N'ubundi akunda kuvugwaho impanuka zigiye zitandukanye cyane ko abantu benshi bakunda kugenda bavuga ko hari umuzimu byo bigakomeza kugenda byemeza neza ko ahantu naho atari shwa ko haba hari hazima gusa namwe murabizi ubushotoranyi buri hagati y'ikigihugu niyo mpamvu abantu benshi bari gukomeza kugenda baremeza ibi bintu by'umwihariko abaturage bavuga ko atari ibintu bisanzwe ukuntu Riticko ifashwe n'inkongi y'umuriro kubera ko n'undi abo bagabo bari bahagaze imodoka iheriye epfo ku mapine ndetse iri gushya ndetse na n'izi saha birumvikana n'amakuru ari update baracyakora isuzuma ndetse barebe ikiji guteza iyi mpanuka y'iyi modoka. N'amakuru mashya yizewe kora subscribe hanga ku National TV show tuzatubana gatanu ku kandi ibiganiro byiza bigiye bitandukanye. Mwese murabizi Perezida Tshisekedi yatangaje amagambo ateye ubwoba ndetse abenshi bakomeza kugenda bemeza ko ari ubusazi biteye n'ibintu yavuze uburyo biteye ubwoba. Yagize ati njyewe mfite ubushobozi bwo kuba narasa i Kigali yose ndetse kuri ubu ngubu ni mu ntorera ino manda iya kabiri nzarasa Kigali yose ndetse kugira ngo mbereke urukundo ngonze iki gihugu cya Congo. Nyamara abaturage b'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abaturage b'iki gihugu cya Congo bamaze kujijuka bo bemeza yuko iki gihugu mu gihe cyacyo kiyobowe n'umuyobozi gishobora gutezwa ibibazo bikomeye cyane by'umwihariko n'igihugu cy'u Rwanda. Bikemezwa ko mu gihe nyine uyu muyobozi byibuze aramutse avanweho bishobora byibuze gutanga umutekano by'igihe gito kubera ko akomeje kuba yashaka intambara cyane kugira ngo yemeze abaturage ko akunze iki gihugu. Nyamara siko biri ntabwo aricyo cyatuma ugaragaza urukundo ukunda abantu kuko nabo kugira ngo bakwereke urukundo ntabwo bisaba ngo nyine bakore uko byabaga cyangwa se bakore uko bwabaga nuko n'undi bisaba kuba gutora ahubwo ukabereka ibyo wasezeranyije ndetse ukabikora kuko n'undi baturage i Rwanda rugufi. Kubera mu Rwanda ari kuvuga ko ino modoka imaze gushya ni bimwe mu bintu bigiye gutuma n'ubundi iki gihugu cyerekana
umutekano wacu kubera ko ni ibintu biri kugenda biraba bidasanzwe muri aka karere ka Rubavu by'umwihariko no ku mupaka wa Petite Barriere. Ni ibintu bikomeje kugenda biraba bitunguranye ndetse biteye n'ubwoba, bikuvuga ko mu gihe nyine aka karere ka Rubavu kagikomejemo iyi mirwano ku nyine haraza gushyatu abaturage baraza kumererana na by'umwihariko abanga igoma cyane ko n'ubundi wazarendo yamaze gutangaza ko tayari gahunda yo kwinjira mu Rwanda ndetse nayigateza imyigaragambyo mike. Gusa namwe murabizi nubwo byagaragaye ko perezida wa Kongo yatanze igitekerezo cy'ubusazi ku baturage ayoboye nko kubona ubundi yatera umujyi wa Kigali by'umwihariko akawurasa aranga igoma ibisasu ndetse bikaza kurimbura umujyi wa Kigali na leta ya Amerika nayo yaje kubifata nk'ubusazi kuko yaje kumwemeza neza ko yaje kumeza neza ko yo ubwayo kugira ngo anga muri Kongo bajye batora umuyobozi bajye barabanza basuzumira ikibazo cyo mu mutwe. Birumvikana igitekerezo yatanze nuko cyase amagambo yavuze yababaje abantu benshi ndetse akumva ko bidashoboka by'umwihariko ku baturage nabo nubwo abayoboye baravuze nibyo bintu nawe urabizi ko bidashoboka. Ariko niba ushaka amajwi abagukunda bazagutora cyane ko yarahanganye na mugenzi we Moise Katumbi umuperezida n'ubundi nawe cyase n'ubundi wiyamamarije kuba perezida ukunzwe cyane anga mu gihugu cya Congo ndetse akaba afite abantu benshi benshi ariko ningubwira ngo benshi bo kuba n'ubundi bamushyigikira. Ibyo akaba ari ibintu n'ubundi bikomeje kugenda bitera uno mugabo kiseketi ubwoba bukomeye cyane kumva ko adashobora gutorwa kubera ko nyine umuntu uno mugabo bahanganye Moise Katumbi ni umugabo mubi cyane kuko n'ubundi yemeje ko we ikibazo atari abanyarwanda ahubwo ikibazo ari igisirikare ubwacyo. Niyo mpamvu imodoka imaze gushya aka kanya nakubwira ko umuturage n'umwe w'igihugu cy'u Rwanda uyangirikiyemo gusa imodoka yose irakongotse aka kanya irashize nta kindi kintu gisigaye usibye ibyuma. Gusa na muturage n'umwe uhangirika usibye ko ataramenya neza igite inomano ku sibyo abagabo batatu bari gukekwa bibahagaze aho ngaho kugezana n'izisaba barahirwa cyane n'inzego za polisi z'igihugu cy'u Rwanda kuko nibo bahageze mbere murabizi haruguru yaho hari abapolisi basaka imodoka cyase bareba kujuje ibyangombwa gukorera iko n'ibintu bimeze ibintu nyine byakomeye to uwo munsi ni noheli nyine byakomeye. Mambo na ngumeza kugira ngo ubwira ngo kora subscribe anga kuna TV kugeza amakuru meza kandi yizewe nakubwira ko nanone nta kindi kintu ndi burenzo anga kunagira ndi makuru agira nganda zo kujya kugeza gatanu ko kandi kora subscribe ubundi tujye tubana gatanu ko kandi uganda byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe by'umwihariko kunambara nta kindi rero wakoze cyane uruwagaciro cyane n'amaze gukora ngo akamenyetso ku mutuku. Ciao ciao.